Tiens, Kraka. Tiens, Kraka. C'est au bon ami. Quoi, nous? Vous venez à Pékin, si vous n'avez pas ça, vous n'avez pas ça. Le lobo koyok. Tiens, Kraka, bien. À combien on est là? Non, on peut le Twamaze kuhafata kandi rero baduteye. Ni ukuri
hari muri eneo za leta nibo bari bahafite nibo bari bameze neza bari gukontrola utwo turere twose kuvuga ngo ni gisego ni nyakabanira ni gasave ni nyagahanga ni za gatwiguro aho hose twamaze kuhareka imbere n'ukuvuga ngo iyo baduteye twebwe twirwanaho nkuko umuvugiza bibuze mu mugoroba washize kwamara kwirwanaho naho bagize ngo bari bafite tukahabaka bakojeje isoni chef wabo Blinken intera hamwe mugenzi wabo chef wabo Blinken intera hamwe mugenzi wabo ujya wirirwa bashyigikira yarangiza akavuga ngo ubwo ngubwo ngo bizatungana akandika akanashishimura karama kandi babakojeje isoni koko radari zabo zirareba na satellite zabo zirareba nyiramo noneho barebye batangije intambara ubu nubwa kabiri mu byibuke ku itariki zirindwi z'ukwa gatatu 2023 n'ubundi twari dufite SSLF murabyibuka nibo babaye abambere bo kongera ku viola SSLF murabyibuka igihe abana bari badeprovinze za mushaki murabyibuka neza none uyu munsi ndagira ngo mbabwire ko abari batekereza yuko hari icy'amasezerano ya Rwanda ashobora kudukoraho ntacyo nta na kimwe abari batekereza yuko twebwe nka M23 dushobora gusubira inyuma ntabwo dushobora gusubira nyuma byararangiye mwibuke ijambo afande nzenze yigeze avuga bari kibumba arongera risubiramo bari rumangabo bari gutanga twaduce yaravuze ngo aha hantu ntabwo twahabonye for granted twahabonye hatanzwe amaraso y'abana abasore n'inkumi twabize ibyuya turahabahaye nk'ingabo za East Africa ariko uko tuhabahaye ingabo za FARDC nizihirahira zihajya niko tuzahisubiza nizigerageza zikakoresha imbaraga tuzazikoresha ndetse bavuga yuko zitemerewe no kuhakandagiza ikirenge niko byagenze mwarabibonye abarundi byageze mu hagati baraduhinduka kumushaki murabyibuka baretizahirwa bagenda n'abandi ibyo ngibyo n'amateka yabaye passé n'impunzi zitwikirwa ikirorerwe ku nturo n'ukuri biratubabaje kandi byaratubabaje ikiza kirimo kimwe nishimira nuko bene wacu ntibapfa bahora bazuka buri munsi twishimira ko twari muri iyo structure hirya y'ibyo mujye mutegereza ibyo bavuze ngira ngo ijambo ryari risobanutse neza ryakoreshejwe n'umuvugizi ariko ntabwo byatinze ngira ngo mwumvishe neza ko umuvugizi yavuze ko twebwe tutayatwigira dutera na rimwe ko ari bo badutera anatanga ingero ngira ngo kugira ngo ibintu byorohe neza reka nshyireho iryo jambo ni ikiganiro yakoze kuri BBC amaze kugikora hanyuma mu gihe yari ari kugikora arangije asobanura neza ukuntu ibintu bimeze avuga yuko twebwe tutajya dutera ahubwo badutera tukirwanaho avuga yuko twebwe ibyerekeranye na SSLF ntago tubyanze igihe bicaye bakabona ko ari byo bikwiriye yuko twebwe tudasuzugura abayobozi b'akarere ahubwo ko reka mbe ndi muvinze nk'umuntu Dan Von ndakuri muvinze kuko uri umwisikoro Dan Von nakuri muvinze ubwiye uyu muntu uwazahamagara akamusaba amafaranga uyu wita Dan Von azamwamagane avuga ko ari gushakira amafaranga icyama uyu ni umwisikoro karahabutaka yagiye agaragara mu maprofile atandukanye mumbabarire kuba mbivanze ahubwo mubonye muri space yanjye kandi nze kwa scaminga ndavuga nti reka mwirukane adascaminga n'abandi akunze kuza akareba aho abantu bari gutaka cyane bavuga ibyo muri Congo yarangiza agahita kwandikira nko muri DM akakwaka nk'inimero yawe yarangiza akavuga ati ngo ari gukusanya umusanzu wa M23 oya ntabwo ariko bimeze n'umwesikoro mbaye mwirukanye rero nagende ajye kuryama cyangwa ajye ahandi ari bwesikoroke naza no muri catfish turamuvumbura nari nkomeje mvuga nti reka nshyireho ijambo ry'umuvugizi sindivuge ahubwo ndivuge namwe murarikorera analyse hanyuma mbahe updates y'ahantu urugamba rwagiye rubera n'ibice byabereyemo intambara ndetse twamaze kwigarurira kugeza ubu ngubu dutegereje ko gusa intare zigaragaza neza ko zahafashe muri ya strategy yabo iri strategic
ngira ngo nibyo ngiye gukora mutega amatwi ntambara za F16 nyuma yo gukoresha izo mu gihe cyo gutegetse bwa gisoviete mu kurwana ngaka mu kiregagize aka n'ibihugu bishyigikiye Kiev nka Denmark Ubuholandi Ubwirigi na Norvège byasezeranyije kuziha kwiha izi ndege tugaruke ku nkuru twabagejejweho ejo hashize yerike amasezerano y'agahenge hagati ya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo n'u Rwanda nyuma y'uko abaminisitiri b'ububanyi n'amahanga b'ibihugu byombi bashyize umukono kuri aya masezerano yo kurangiza intambara mu burasirazuba bwa Kongo umutwaye mu 2023 uravuga ko uyashyigikiye ariko wongeraho ko uzagenzura ko uruhande rwa Kongo ngo rubishyira mu bikorwa mu 2023 ishinjwa gushyigikirwa n'u Rwanda ibirego u Rwanda rwamye ruhakana ku buryo bukomeye navuganye na Lawrence Kanyuka umuvugizi wa 2023 We are not opposing on any resolution for peaceful resolution of the conflict at the moment. Nta mwanzuro n'umwe ugamije amahoro twanga. Twemeye umwanzuro w'amahoro ntacyo tubangamiyeho. Twagaragaje gusa ko tutatumiwe muri iyi nama ni ibintu byumvikana kuvuga ko inzira y'amahoro ya Rwanda ireba ubushyamirane busanzwe buriho hagati ya guverinoma ya Kongo n'u Rwanda nk'ibihugu. M23 nkuko twabivuze umwanzuro wari wo wose inzira wanyuramo yose ugamije amahoro turawemera twasinye amasezerano yo guhagarika imirwano ku itariki ya kabiri ukwezi kwa gatatu aga ngaka mu kazi rikane tariki ya karindwi z'ukwezi kwa gatatu 2023 mutega amatwi 2023 i Rwanda muri Angola uyu munsi M23 ati yasinye amasezerano yo guhagarika imirwano ku itariki zirindwi zo kwa gatatu 2023 muri Angola i Rwanda ngaho mutega amatwi turavuga ko tutarwanya ihagariko ry'imirwano icyo dusaba leta ya Kongo ni ukwemera ko amasezerano y'agahenge agomba kubahirizwa kuko kenshi iyo habayeho agahenge Leta ya Kongo iboneraho kwisuganya no kongera kwegeranya ingabo zayo bagakomeza ibitero igaba kwa sivile ndetse no gukomeza umugambi wo gutsemba ubwoko niyo mpamvu tuvuga ko ibi bigomba guhagarara leta ya Kongo ndagira naha muhasurinye ati FRDC iyo ibonye turi mu gihe cy'agahenge ntibona umwanya wo kwisuganya ikabona uko ikora ibitero byo kwica abasivile ndetse ikibasira ubwoko mugazirikane na ikubahiriza akagahenge ntitwigeze tugaba ibitero kuri guverinoma ya Kongo icyo dukora ni ukwirwanaho gusa ku bitero bya leta n'abo bafatanyije ariko ibyo ni ukwitana ba mwana gusanzwe hagati y'umutwe wanyu na Repubulika ya Demokarasi ya Kongo None se uburi kuvuga ko noneho mugiye guhagarika burundu kurwana n'ingabo za Kongo We are never attacked the DRC. Ntidutere guverinoma ya Kongo niba uvuga ibitandukanye n'ibyo guverinoma ya Angola niyo dutangaho umugabo ku itariki ya karindwi z'ukwezi kwa gatatu ubwo hagombaga gusinywa amasezerano y'agahenge hagati yacu na guverinoma ya Kongo twe twarasinye ariko Kongo yo ntiyigeze iyasinya ko bashyize umukono kuri ariya masezerano y'agahenge mwe mugiye gukora ikirego We said, if the sanctions twavuze ngo niba basinye amasezerano y'agahenge yubahirizwe nta gihe kinini gishize usinye andi masezerano y'agahenge hagati y'impande zose zihanganye twari twiyemeje kuyubahiriza kugira ngo duhe akanya ibikorwa by'ubutabazi niki cyakurikiye Leta ya Kongo yakomeje kuyarengaho mu kanya gashize bavugaga ko mutishimiye ko mutatumiwe muri aya masezerano urashaka gusobanura icyo ahangaha What I'm trying to say is basically the Rwanda process. Icyo ngerageza kukubwira nuko amasezerano ya Rwanda ari hagati ya Kongo n'u Rwanda. Nta ruhare twagize muri iyi nzira ya Rwanda aho M23 yagize uruhare ni mu nzira y'amahoro ya Nairobi. Ariko kubera ko twubaha abategetsi b'akarere ndetse n'abafatanyabikorwa mpuzamahanga twemera inzira y'amahoro iyo yo yose yavuye muri iyi nama. From this meetings. Ngira ngo murabyumvise noneho. Sakeri uraho neza? Uraho neza muhire. Kutaryama kutaryama. Wariraye? Nari ngutegereje wakira ngo niho watumye ntaryama aho. Ewa na rero komeza urirare umenye neza ko baduteye ariko tukirwanaho. Ndetse ubu ngubu ibintu bihagaze neza.
twagize dutya tukivuna umwanzi ubu ngubu bikaba bivuga yuko mu byukuri dushobora kuba twamaze kugera neza neza ku mupaka wa Shasha twamaze kuwufata wa Shasha ndetse ibyo ngibyo ntago ari njye bikonfirima turaza kubikonfirima nyuma yaho M23 iri bugire ikitangaza nabukiye mu ijambo aya makuru niyo agezweho mu kanya narindi online n'abantu bari hariya baravuga ngo kagahenge bari basabye n'ubundi amasaha bari bashyizeho batayubahirije ahubwo kugira ngo ibo babikonfirme bahise bavuga ngo babandi bitamo na bazareza nibo bateye noneho bahita bakorwa mu birindiro bari barimo muri iyi Shasha ariko ibiriho ubu ngubu ni uko Ishasha Centre ahubwo niho bari bageze bari no kuharenga kugira ngo bakomeze imbere gusa ikiri imbere nicyo tutaramenya niba bari bukomeze n'ahandi ariko ikiriho ni uko bakubiswe kandi nk'uko bisanzwe ingabo za AFC M23 ziri kurinda abaturage no kuzana umutekano muri ako karere cyane rwose Sakeri niko bimeze kubera ko byaje kugaragara neza ko izi ziyita ngo ni ingabo za Kongo zavuye igihe cy'amahoro zikaba ziri kubeshyera abazarendo ariko nako ntiziri kubabeshyera reka tubyemere ko koko ari bo bateye ariko z'abazarendo ni ingabo z'abandi nacyo tukibaze kubera ko aba bazarendo twabonye bahabwa imbunda na leta twabonye leta ihamya neza ko ifatanyije nabo twabonye leta ivuga neza ko ari ingabo za Kongo ibyo byose ko baje kudefanda igihugu bakurikije ngo article 64 niyo nibuka neza yani ngo article 64 ngo ivuga ngo kudefanda igihugu ibyo byose twarabibonye none uyu munsi batangiye kuyita mu mazi abira ngo niyo ngo yabikoze oya ntabwo ariko bimeze twebwe dufite ukuri ko ibyabaye turakuzi neza ntacyo batubeshya kandi hirya y'ibyo turaza no kubona n'andi makuru yandi y'ukuntu mu by'ukuri ibintu bihagaze ndaza kubabwira uduce bamaze neza gufata mbabwire n'ukuntu n'ukuntu bihagaze ku rugamba ibyo byose ngira ngo Sakeri ntacyo bigutwaye wafata ijambo ariko ni umuntu wari umpamagaye reka mureke wawutekinze ovaho gatoya noneho ngahita nitaba umuntu gato ntacyo mwitabe uwo muntu nta kibazo gusa sinzi umuntu wari uzamutse nawe nuko yahise amanuka ubitse FARDC yakubiswemo harimo icyo wari umaze kuvuga harimo icyo cya Ishasha n'ubundi ariko hari hasanzwe hari mu gace kamwe harimo ingabo zacu n'ahandi hari harimo abo FARDC ariko mu bigaragara ni uko nibo baje gutera n'ubundi ko baje bitwaje abo bazalendo ariko ibyo babonye ni agahumamunwa turabizi twese ko iyo baje hano baba bazi bitwaje cyane cyane muri ibi bihe byo za sesifaya baza bavuga iyo bateye bahita babihindura kuri bazalendo cyangwa bakavuga ngo ni abaturage baje batera gusa ariko atari FARDC ariko ikigaragara ni uko
imbunda bakoresheje bwaramuhere hariya n'imbunda zikomeye kandi izo n'andi yabo bazarendo batagira batazi gukoresha so zaje kugaragara ko hari FRDC n'ubundi yateye ariko izo babonye hariya kuko mafoto twabonye ubwo tutarayashyira hano ngo abiwacu bayabone hano agaragaza neza ko ari FRDC kuko basize imbunda nyinshi hariya hari n'imodoka imwe nabonye wenda sinzi niba bayangirije mu buryo bugaragara ariko ndakeka ko yari imodoka nziza kandi ya FRDC kuko yanditswe ko ari FRDC mu minsi iremere ndakeka bazayiyerekana kugira ngo tuyimenye ya kuri iyo nibyo nabonye kuri njyewe igihe muhire ataraza kugira ngo akomeze kuko twebwe iwacu ubona nijoro icyo nababwira ni uko FRDC izo yihaye zo kuvuga ngo yihaye rwana ni ukubeshya gusa bakundi bazaba bahindura system cyangwa bazaba bakora za strategy izo strategy rero nizo zitabahiriye n'ubundi kuko zidasanzwe zibahira so n'ubundi tuzakomeza tubakubite nk'uko bisanzwe mu ijambo mu kanya muhire yashyizeho niba ari ryo mwumvise ko umuvugizi wa AFC M23 yabisobanuye niyo yavuze ngo twebwe ntabwo tuza turwana ahubwo tuza twirwanaho kandi na niko byagenze hariya ni ukuvuga ngo niba ko warirwanaho kandi bagacunga n'umutekano w'abaturage so niko bimeze niko bihagaze bwanje numva ari uko abandi bari buze kuzamuka ndakeka wenda bari buze kubikomantaho cyane kuvuga ku biriho ubungubu ariko izavuzwe cyangwa n'izanditswe ni uko bimeze reka dutegere duhere gato kugira ngo aze aduheze izindi apudeti afite kugira ngo tumenye uko tubyumva neza baramuhire sake ruranyumva mbere y'uko funga gato nari mbabwiye ko hari imodoka imwe maze kubona mu kanya muri iriya dite barasheho isa ni byanditswe ko ari ya FRDC nari mvuze ngo izo babeshye ngo ni ngo ni abazarendo bateye sinzi ko abazarendo bagira imodoka yanditsweho FRDC zagaragara ko ntayo usibye n'ibyo wenda turaza kubikomeza ariko usibye n'ibyo babarasiye n'ibifaru bibiri nabyo turabifite dufite n'amafoto ese abazarendo bagira ibifaru reka tuze kubigarukaho reka kugira ngo abantu bataza kugira intuza tuje kuri iyo twese yindi nk'uko bimeze uraza kuduheza nani ntugaruka sawa murakoze sakere wakoze manisha wakoze African boy nari ngukumbuye ebana mwese mutesi n'abandi mwese nari mbakumbuye ariko ngize ko rero emergency munyihanganire spese nakagaruka bye.